Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter n'izindi social media zitandukanye ikintu cy'amere zagufasha no kumenyekanisha ibintu ukora. Murakaza nasa none kuri YouTube channel ni ujana ubwambira amazina ni yandi ni Chris aka IT guy nongiye kubaha ikazi ndetse nanabashimira ko mukomeje kuraza ino video kandi kurizi kugenda zina bafasha ndi kubona ama feedback meza cyane rwose. Kudos kubona uri kugenda bameza feedback. Uyu munsi rero njye kwereka uburyo ushobora kuba washaka audience cyangwa se gushaka abantu bazareba video zawe biturutse ku mbuga zigiye zitandukanye. Abenshi rero bahise bumva ko ari kugira ngo ufata link, kugira ngo ugashare, ugashyira kuri WhatsApp, ukagenda ngo uretse ukamwoherereza cyangwa se ukagenda ugashyira kuri Facebook cyangwa se kuri Twitter. Ariko ntabwo aribyo narindi kuvuga mon cher ami, icyo narindi kuvuga ni iki ngiki rero. Buriya iyo ukora ama video ugomba kubanzuka niga ku bantu, wenda tuvuge niba wenda nkora video wenda za technology, ugomba kubanza nkiga abantu mfite bashobora kuba bareba izo video, nkamenya niba koko ahantu ndi ngomba kuba nshobora kuba nagenda nka sharing icyo kintu cyanjye, nikiba cyagira umuntu cyabyuzinga. Bifata igihe kinini kugira ngo umenye neza abantu bafite inga n'ibintu byawe, ku buryo niba uzabikora bazabireba batabanje kujya kukugura cyangwa se niba sharing wenda batazabifata wenda nka abuse. Cyangwa se nk'uko kugenda kujya kubahereza amarinki arimo anavuga text food bibirinki n'ibiki abantu benshi nyine bibatesha umutwe. Bo rero kugira ngo ugende ukore ibintu mu buryo butari professionnel, njye nicyo kintu mbere hano ngomba kugira ngo nkwereke uburyo cyikoramo ibyo bintu ukabikora mu buryo bwiza kugira ngo ugere kuri bya bintu byawe ushaka ubigereho nk'uko wabye expectingaga. Mbere yo kugira umuntu usharinga link, ikintu cya mbere ugomba kubanza ukanamusuhuza. Tuvuge niba ugiye wenda nkukoherereza wenda tuvuge njye kohereza Franz wenda link y'uko wenda nasohoye video, ntabwo ugomba kugenda mpita mubwira ngo sharinze link gusa. Ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora intambwe ya mbere nabagiramo inama mwese aho muri mubanze mubimenye. Banza wivuga amazina yawe cyangwa se uvuga izina wenda rya product yawe. Ushobora kumbwira wenda nitwa wenda Kiza Online, ushobora kumbwira wenda nitwa wenda Sky TV Rwanda. Uko wambwira kose nta kibazo, ukambwira uti nitwa Sky TV Rwanda wenda nkora wenda ibintu bijyanye wenda na technology, dore video nakoze nari ibintu nkora, ese wareba ukareba uko bimeze ko nifuza kuba ama support. Icyo gihe iyo ubikoze gutyo abantu niho bahita umuntu ubyara avuga atari kose kumugandira reka turebe. Yari interested rero nibwo uhita umusharinga noneho ya link ikaba yajyana akareba bya bintu byawe ukora. Niba amaze kukwemera rero akaguheza link itegure na feedback ari bugureza, ntabwo uhereza feedback iri negative ushobora kwihangana naguhereza feedback wenda nziza nabo uzajya ugenda nyine wigurira icupa cyangwa se uze nawe usome ku kantu gutya ndi gusoma ku mazi uhita uvuga uti ibintu nakoze ni byiza. Aho ngaho nandi kuvuga mu gihe ugiye gusharinga ku muntu umwe. Noneho rero dore ukuntu ushobora kuba washaringa mu magurupe neza kandi niwe wateza ikibazo cyangwa se ngo abantu babifate nka abuse. Tuvuge nagiye nko kuri Facebook group. Nanjye kuri Facebook group urabanza ukagenda face tukabanzukana basuhuza ukababwira nyine nk'ibyo navugaga ku muntu umwe, kuko abantu benshi batandukanye baba bafite imico itandukanye. Hari igihe ugashyiramo link gusa nta kintu ubabwiye, nyine bamwe bakanabifata nk'aho wenda ari ibintu byahatari kandi atari ibintu byahatari, ahubwo wenda ari ukubera ko ari kubateye. Ikintu rero ukora urabanza ukaza ukabasuhuza ukagerageza nyine kubashyira hamwe ukababwira uti rero njyewe wenda mfite season runaka nakoze irimo ibi n'ibi, nyine ukabahereza neza amakuru ahagije kugira ngo ikintu bagiye kureba kuko baze guhurira niba bihura na ya makuru, bityo rero ntubashe kuba bakireba nta nkomyi n'ikibazo bafite. Bamara kubyama n'uko ukabona kugira iki ukabona kubasharinga ya link. Mu by'ukuri n'amashara kubona ibintu biba video ndende birumvikana muzi ukuntu basharinga link, muzi ukuntu bashobora kuba wenda wagenda ugasharinga ku ma social media atandukanye, ariko mujye mu bakayafura kuko nanjye ubwanjye ari mu gihe umuntu ampereza nka video cyangwa se akampereza link nkayireba nkafungura inbox nkabona simuzi nimero ntabwo nyizi, akenshi rwose nkayignoringa. Buriya ugomba kubanzuka nyibwira ukambwira uwo uri we, ibyo ukora kugira ngo umaje kumenya ngo ese ngiye gukora ibi bintu, kuko hari umuntu ashobora kohereza video ukanayifunga ugasanga wenda akora ibintu bibi. Ushobora gufungura video wenda uri nko mu bantu harimo na loudspeaker ukumva urasebye kubera ko utazi ngo ni ibiki, ariko umuntu niba yakubwiye icyo kintu ari kwatira attention yawe kuba ukubwira wenda ikintu akora ubwo umenya ko video wenda ari ibi bintu ukayijyaho wumva uri safe. Kandi nabwo ugomba kwitonda kubera igihe ufungura video ugasanga ni ibintu bibi birimo wenda politiki cyangwa se ibindi bintu bitari byiza, wenda utagomba kuba wakorera mu ruhame nyine ubona bishobora kuba byakabyuzinga society. Nkuko nabamenyereje rero uko dushoje video dukora umwitozo w'uyu munsi rero n'umwitozo usanzwe abantu benshi bakunda no kubikora no kujya ku ma social media atandukanye ukagenda ukareba ahantu ushobora kuba wakura audience ukagenda ugakundana n'abantu ukundana. Navuga ntabwo ari kujya guteretana, navuga nyine kugenda nyine mukaba inshuti by the way, nyine mukaba inshuti mukagira na friendship. Sinzi impamvu biri kunsetsa, ukagira na friendship mwaba kugira na friendship ukaba wagira naho umunyuzo za content zawe ukajya gufasha nyine kubisupportinga, kandi nyine ukaba umuntu ufite ikinyabupfura ukagira politesse cyangwa se
ikinyabupfura mu bintu byose ukora. Mwakoze rero kureba ino video nizaye ko mwayikunze na mwayikunze mugende mushireho like, mushireho na comment kandi nuje hano bwa mbere ukagenda udakanze kuri subscribe nta kiguzi bisaba yikanda kugira ngo ube umufana wanje kuko nkizeho video uzaje YouTube bibona kugira ngo ubone nanone rero ukanda kunzogera iri kuri subscribe ukanuka ari hirya ugakandaho cyangwa se ku bantu bakoresha igifaransa na nanonetse ngo sabone. Cyo gihe rero nubikoranye nzatambibona kwa ku subscribe. Murakoze cyane rero nishimiye ko mukomeje kuza muri community y'aba YouTubers kandi kugira ngo mumenye business. Naho ubutaha ciao ciao. Peace.